Hano ntabwo ari aho kwinjira imbwa n'imbobo zose, sohoka. Basi se waretse nkakubwira icyo nagushakiraga? Listen. Mbone wampaye akanya- isura yawe urenga. Wampaye akanya gato se basi nkabasha. Wakoze cyane. Wishimye? Turi kubibona. Ndi Ronaldo? Eh? Oya, nta muntu n'umwe nakugereranya nawe. Okay. Thank you, I love you. Wari uzi ko ababyeyi bacu imitungo bose banditse kuri Kamariza? Si cyo ni ikibazo, bagomba Ariko kuyimwandikaho. washyire ku bwana koko. Nese bayandike kuri wowe utazi guhaha? Kamariza niwe umenya stock. Kamariza ntabwo ari ukurihirira. Bayandike kuri inde? Ku bandi wese andihira mu byandi, si mu bya papa na mama. Wowe reka Sha nkubwire. Washyire ku bucucu koko. Ariko rwose nta kintu nashakaga kukubwira. Iki? Nashakaga kubabwira yuko nari ndimo numva ba Dani barimo kuganira na Queen. Numvaga bari kuvuga yuko bashaka kubatwara imitungo yanyu. Nta kuntu Dani twamugirira nabi. Kamariza hari impapuro ababyeyi banjye bamwanditseho. Kamariza ntabwo ari uwacu, ntabwo tuvukana mu nda. I know. Ibyo nta nubwo bitureba kwanza. Ndashaka kugira ngo nimumara gukundana uzamwaka impapuro uzinzanire, ibindi nzabyikorera. Si ibintu byoroshye. Ufite amatwi yumva? Uruzuye cyangwa? Okay, calm down. Amagambo ndi kukubwira uri kuyumva cyangwa ntabwo uri kuyumva? Vugira hasi atagira abandi bakozi bakumva. Ibi byose biba bitewe nawe mwana. Ndaguhaye umwanya wanjye n'umubiri wanjye, none wawe ntundakaze.